Mwami turagushimira ko uri mwiza, imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Turagushimira ko uri Imana idukunda, uri Imana itwitaho, uri Imana itugirira neza Mwami, ukatuba hafi uko bwije n'uko bukeye Mwami. Turagushimira ko utwitaho Mwami, tugushimiye ko Data mwiza, ijambo ryawe Data warigize available kuri twebwe kugira ngo tubashe kurishyikira, kugira ngo Mwami tubashe kugirana ubusabane nawe, twumve icyo tubwira, twumve icyo twigisha binyuze mu ijambo ryawe Mwami. Turagushimira ko washyizeho n'uburyo bwinshi butandukanye bwo kugira ngo duterane imbaraga, dukurane, twubakanwe, buri wese Mwami agirire umumaro mugenzi we, no muri ibi bihe guhura mu buryo bw'umubiri bitashoboka, ariko ibyo byose wari ubizi. Niyo mpamvu Mwami uyu munsi dufite uburyo, kuko waraduhaye n'uburyo Mwami bwo kugira ngo tubukoreshe. Turabigushimiye rero, uhabwe icyubahiro. Imitima yacu Mwami yuzuye amashimwe y'imirimo ikomeye Mwami wakoze mu buzima bwacu, ko watugiriye neza Mwami, ukaturinda, ukarinda n'abavandimwe bacu n'imiryango yacu Mwami, bo muri New Generation n'abandi bose abo duterana twese Mwami turi amahoro. Turashima izina ryawe, turagushimira rero Mwami ko watugiriye neza. Turagushimira ko ukomeje kurinda igihugu cyacu. Twumva amakuru hirya no hino Mwami, tubona ubuzima bwongeye gusubira ku murongo Mwami. Turabigushimiye nabyo, ubwo n'ubuntu bwawe Mwami. Byose Data mwiza turabigushimiye. Uyu mwanya rero tugiye guterana Mwami, tuganira, twiga ijambo ryawe, turinginze kugira ngo Uwiteka ufungure amatwi y'imitima yacu, kugira ngo twumve ijambo dusoma ryose Data mwiza ribe imbuto nziza itewe mu mitima yacu, kugira ngo Mwami ritugirire umumaro kandi ryera imbuto nyinshi nk'uko Data mwiza ijambo ryawe ritubwira. Uduhe kuryakirana umutima ukunze, kandi uhe imitima yacu kugira ngo Mwami ihinduke nyine ubutaka bwiza. Data mwiza rikure Mwami, rikore umurimo wawe, kuko wavuze yuko ritazamanukira ubusa, ahubwo rizasohoza Data mwiza icyo Mwami rimanukiye. Abakoze rero Mwami, turasengera bene Data, turasengera Mwami Adeline urwaye, umukize mu izina rya Yesu Kristo. Waravuze ko tuzarambura ibiganza ku barwayi bagakira, kandi koko nibyo, kuko mu mibyimba yawe Mwami Yesu niho twakiriye. Mu mibyimba yawe Mwami niyo yadukijije. Rero niyo mpamvu twizeye rwose ko mu byo waduhaye kandi dufiteho access Mwami, ari no gukira indwara tukagira imibiri mizima. Nawe turamusengera rero Data mwiza kugira ngo habe mutaraga, nk'uko umutima uguwe neza n'umubiri we muzima, mu izina rya Yesu Kristo. Uburwayi bw'umutwe bukire mu izina rya Yesu Kristo. Ureke gukiza kwawe Mwami kumubeho. Ubuzima bwawe Mwami buri muri we ni ubuzima bwatsinze urupfu, ni ubuzima bwavuye mu mwijima, ni ubuzima bwanesheje Mwami. Ureke Data mwiza butware ubuzima bwe bwose mu izina rya Yesu Kristo, kuva mu mwuka we mutaraga, mu bugingo ndetse no mu mubiri, mu izina rya Yesu Kristo. Niko dusengera na mwene Data Prince Mwami, ukomeze kumugirira neza, umusange. Agomba kuba Mwami yarakora operation bigizwe inyuma, ariko Mwami twizeye mu mbaraga zawe zikiza kubasha kumukiza. Umugirire neza rero Mwami, mu izina rya Yesu Kristo. N'abandi wenda tutazi Mwami bari muri twebwe cyangwa mu miryango yacu Mwami, abo bose ubagirire neza, ubakize Mwami, ukuboko kwawe kwiza kubagereho Data mwiza. Turasengera Mwami abayobozi b'igihugu, abayobozi Mwami b'ibihugu bitandukanye muri iki gihe Mwami, kugira ngo Uwiteka kubwo ineza y'umugambi wawe no kubwo kugira neza kwawe Mwami, ndetse n'icyo wifuza ku bihugu byacu Mwami, kugira ngo nabo bagirire neza, ubahe ubwenge, ubungure, ubahe kugira ngo Data mwiza bayobore ibihugu Mwami mu bwenge no mu mucyo wawe, mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo bafate ibyemezo bizima bikwiriye, bituma Mwami itorero ryawe ribasha kugira amahoro, ribasha gukora umurimo n'inshingano zaryo neza, ndetse natwe tubashe kubaho mu mahoro. Data mwiza, ukomeze gufasha abafite ingorane zitandukanye, abakora mu bikorwa byo kurwanya Mwami iby'ubuvuzi, byo kurwanya ibyorezo, abarimo kurwanya na covid Mwami, ukomeze kubagirira neza, ukomeze kubarinda mu izina rya Yesu. Twumva biheba hirya no hino, twumva hari abiyahura, ndetse twumva Data mwiza abahamuka bagahangayika. Uwiteka reka wigaragaze muri iki gihe Mwami, ugaragaze ko ari wowe ubasha Data mwiza kutubera amahoro, nk'uko ijambo ryawe ritubwira, ugatanga ibyiringiro
ibidashoboka mwami ukabigira ibishoboka, ariko basange ubagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, ahabuze ibyiringiro ube ibyiringiro, ahabuze amahoro mwami utanga amahoro, abari mu mwijima batarakumenya, iki gihe igihe data mwiza cyo kugira ngo umucyo urase, kandi koko nibyo umucyo ugaragara cyane mwami ari mu mwijima. Ureke rero data mwiza umucyo wawe urase binyuze mu bantu bawe, binyuze muri twebwe, binyuze mu itorero, binyuze mwami hirya no hino, aho wagiye uhamagarira abantu bawe mwami iyi nzira y'agakiza, iyi nzira yo kwera, iyi nzira data mwiza yo kwamamaza ishimwe ryawe mu mahanga yose, yo kwamamaza virtues zawe mu mahanga yose. Rero kugira ngo mwami umucyo wacu umurike mu izina rya Yesu, mu tuzi dutandukanye mwami, ndetse no mu ngo zacu naho turi mwami, udusange mwami, utugirire neza, twemere kuba ibikoresho byawe data mwiza, kandi igihe cyose uduhe gusabana nawe dufite imitima ikeye, dufite imitima iri pure, dufite imitima itimenyaho ikibi kubw'amaraso yawe data mwiza, akomeze kutuminjagirwaho uko bwije mwami n'uko bukeye, uduhe gufatanya nawe mwami, uko ijambo ryawe rivuga ngo iyo tugendeye mu mucyo nk'uko nawe uri mu mucyo, ngo tuba dufatanyije, ngo kandi amaraso y'umwana w'intama ngo atwezaho gukiranirwa kose mwami n'ibicumuro byose. Reka rero data dufatanye nawe tugendere mu mucyo, ijambo ryawe ni ryo mucyo mwami, niko ritubwira ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira zanjye. Reka rero ijambo ryawe mwami ritwuhagire, ijambo ryawe mwami rirushaho kudutunganya uko bwije n'uko bukeye, rirushaho kutumurikira mwami, kandi rirushaho gukorera muri twebwe kugira ngo rimurikire data mwiza abo tubana nabo, abo duhura hirya no hino, ndetse mwami nabo tugahanira, tuye gukoresha mwami ubwenge muri iki gihe, muri buryo bwose tu interactinga n'abantu, muri social media, muri public, igihe cyose Uwiteka tuye kugira ngo mwami dutange ibituma abantu bakumenya, ibituma abantu baguha icyubahiro mwami, tuye kugira ngo tukwamamaze kandi twamamaze inkuru nziza, ko watuhaye mwami inshingano yo kugenda tukamenyesha amahanga yose ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu Kristo. Ureke rero mwami mu byo dukora byose, mu byo dutekerezaho, dukorera aho tujya, duhe opportunity kandi uduhe n'umwete, uduhe umurava, uduhe no gushira amanga mwami, kugira ngo tuvuge ubutumwa bwawe bwiza mwami, tudafite ubwoba, tudafite ipfunwe, tudafite isoni mwami. Ubutumwa bwawe bwiza mwami, ubutumwa bwiza ntibudukoze isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukira mwami, kuko no muri bwo ngo arimo gukiranuka kwawe guhishurirwa, guheshwa no kwizera kandi gukomezwa nako. Reka rero data mwiza igihe cyose tube turi bold, dushize amanga, twiteguye guhamiriza buri muntu wese ibyo umwami Yesu yakoze mu buzima bwacu, ndetse mwami n'umucyo atanga mu izina rya Yesu Kristo. Twese rero mwami turitanze nk'ibikoresho byawe, kugira ngo dusohoze kwifuza ko mu mutima wawe mwami muri iki gihe cya none, tugera ku iherezo ry'ubuzima bwacu, tuzasubiza amaso inyuma, twumve tutarirukiye ubusa, twumve mwami by'isi atari ubusa, ahubwo twumve yuko data twarwanya intambara nziza, twasoje urugendo, natwe dufite umunezero wo kugusanganira mwami, tudafite ipfunwe, tutabebera mwami. Umunsi uzaza data mwiza tuzagusange, tuzumva ijwi ryawe data, tugusanganire twishimiye tunezerewe mwami. Urakoze rero, ukomeza kubana natwe, buri wese ukamufasha mwami nk'uko akeneye. Dufite ibyifuzo wenda bitandukanye birahari mwami, birahari bitandukanye, biri individual, biri buri wese mwami icyo agukeneyeho. Urebe kwifuza ko mu mutima we, urebe uko gusenga mwami, abakwambaza bose data mwiza ubabereye ibisubizo, kuko mwami ijambo ryawe tubwira ngo ubereye ubutunzi abakwambaza bose mwami. Urakoze rero, ukomeze kutugirira neza iyi session data mwiza, uduhe kugira ngo tubere umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Uduhe kugira ngo data mwiza tugire ikintu twakira, twubakwe n'ijambo ryawe mwami, kandi twungurwe data mwiza. Mwuka wera utuyobore, ko ari ubasha kutwigisha, ukatuyobora mu kuri kose. Ibyo dusoma byose ntitubasha kubyumva keretse kubw'umwuka wawe wera. Imana ni umwuka, n'abayisenga bagomba kwisenga mu mwuka no mu kuri, n'abasabana nawe data mwiza bakwiye gusabana nawe mu mwuka no mu kuri. Mwuka wera rero tuyobore kugira ngo dusabane mu mwuka, mu izina rya Yesu Kristo umwami w'abami. Urakoze kumvisha gusenga kwacu, ukomeze kubana na buri wese, abagerageza kwiconnectinga mwami, abazayumva ndetse na nyuma yaho data mwiza, buri wese mwami w'abami muhe kugira ngo data mwiza abe blessed, ahabwe umugisha mwami, n'ibyo waduteguriye uyu mugoroba, ibyo twiga ndetse n'ibyo turi buze kuganira mwami Yesu twize, kandi turi buze kubona ko data mwiza ko kuri icyitegererezo cyacu uduhe kubyumva no kubisobanukirwa, no kuba twiteguye kugira ngo tubishyire mu bikorwa mu izina rya Yesu Kristo
niko dukomeje gusengera mwami isi yose muri rusange, dusengere mwami abatarakumenya, dusengere abayisilamu bari mu gisibo muri iyi minsi mwami, nk'uko ejo data mwiza mwene data yabidusharinze, dufatanyije n'abandi bose ku isi barimo barasenga muri iki gihe, kugira ngo mwami muri uko kutamenya wigaragaze mu mwijima data mwiza, umucyo wawe bamurikire mu izina rya Yesu Kristo, bakizwe bamenye ko nta rindi zina twaherewemo gukira munsi y'ijuru usibye izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mwami ureke kugira ngo data mwiza muri ubwo busa nyine mwami babonemo Yesu Kristo, muri ubwo busa bahuriremo n'umwami Yesu, ababere igisubizo mwami w'abami, mu izina ryawe Yesu Kristo. Imigambi y'umwanzi yose iri inyuma y'amadini, iri inyuma mwami y'ibindi bintu byose by'ibikorwa bigaragaza nko gusenga ariko mwami bidakomoka ku kuri, mu izina rya Yesu mwami zicike data mwiza, izo mbaraga mwami zibe impfabusa mu izina rya Yesu Kristo. Ahubwo ureke data mwiza abantu benshi babohorwe bave mu mwijima, abo Satani yahumye amaso, abo Imana y'iki gihe yahumye amaso kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabamurikira, ureke kugira ngo uwo mucyo utongore ubamurikire mwami. Niyo mpamvu dusenga, niyo mpamvu tubasengera mwami, niyo mpamvu dusenga ngo abari mu murimo w'ivugabutumwa hirya no hino ku isi ukomeze kwipinga, ukomeze kubambika imbaraga, ukomeze guhamya ijambo ryawe mwami, kandi ubahe gukomeza gushira amanga, ubasubize n'ibyiza data mwiza uziteho mu izina rya Yesu Kristo, amen. Urakoze rero mwami, n'ibindi byose dukeneye Uwiteka turakwizeye ko byose mwami ubiduha mwami w'abami nk'uko ushaka, mu izina rya Yesu, amen, amen. Reka dukomeze rero gahunda yacu, gusa nifuzaga ko mbere yuko dutangira uyu Bible study uyu munsi twakongera kwibukiranya gatoya ku cyanditswe twasomye kiri muri Zaburi 139, tukagerageza kureba niba hakiri akanya gasigaye mu mitwe yacu dushobora kugifataho mu mutwe. Byatubereye umugisha kandi igihe cyose bihora ari byiza, twanariganiriyeho, bivuga ngo njye ntabwo ndarifata mu mutwe, ariko ryavugaga ngo Mana warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire n'imigendere n'imiryamire. Kandi 139 duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu. Turafata umurongo wa mbere n'uwa kabiri mbere na mbere, dusubideho no tubone kujya ku murongo wa gatatu ukwawo. Nyishyize hano kuri screen, handitse ngo Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kure ibyo nibwira. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire, uzi inzira zanjye zose. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kure ibyo nibwira. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire, uzi inzira zanjye zose. So turacamo ibice bibiri. Part 1 turafata ngo Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kure ibyo nibwira. Warandondoye imyicarire, imihagurukire, ibyo nibwira. Umva twafata aho ngaho, noneho tukasubiramo twahafata tukaza kujya no ku kandi gace ka kabiri. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imiryamire, umenyera kure ibyo nibwira. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kure ibyo nibwira. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kure ibyo nibwira. Hanyuma Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kure ibyo nibwira. Twasubiramo tutahareba. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye
n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira. So twajya ku gace noneho gakurikiyeho tukagafatanya kose. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. Subiremo bwa nyuma. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. Tugiye kubafata mu mutwe noneho turahavuga inshuro 3 then tuzubemo tutahareba dukomeze. Zaburi 139. Zaburi 139 umurongo wa mbere. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira. Ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. Once hanyuma, Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira. Uzi imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. Amen. Yageze gusubiramo tutahareba. Wenda ndahera ndatangira undi akomeza. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira. Uzi imigendere yanjye n'imiryamire uzi inzira zanjye zose. It's not easy. Arundi ushaka kugerageza? Turimo dufata mu mutwe Zaburi 139 umurongo wa mbere kugeza kwa 3. Abangu Uwiteka. Yeah, I can try. Yes, Ben. Uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira. Uzi imigendere yanjye n'imiryamire. Urondora inzira zanjye zose. Amen. Uzi inzira zanjye zose. Uzi inzira zanjye zose. No. Wow. Thank you so much. Abandi numva baje twatangiye. Ariko abandi nabo bafite ukuntu batubwiye ko bari busy ho gatoya babasha kudutega amatwi. So numva twahafashe twese ubwo mu mutwe twakomeza na gahunda kireka n'andi muntu wumva ushaka kuhavuga. Uwiteka warandondoye uramenya, imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kuri ibyo nibwira. Uzi imigendere yanjye n'imiryamire. Uzi inzira zanjye zose. So karibu Vincent de Paul na Jean Claude Nduwimana. Cyangwa byose namwe mushaka mwasanze twatangiye wenda mushaka kwa mutari mwahafata. Ntekereza yuko muraza gukomeza kuhasoma. Ntabwo ariko ari umurongo ugoranye twe twawusomye ejo bundi. Tugiye gutangira rero step ya kabiri ivuga ngo Kristo icyitegererezo cyacu cyangwa se urugero rwacu cyangwa se role model wacu. Njya mbona kuri televiziyo y'u Rwanda bandika ngo ntibavuga role model
ngo wavuga icyitegererezo. Tugiye kureba rero uwo tureberaho uko dukwiriye kubaho ubuzima bwacu. Title y'iyi ntuze y'iyi step dutangiye cyangwa intambwe ya kabiri ya volume ya kabiri ya New Life in Christ ivuga ngo Kristo icyitegererezo cyacu, Kristo urugero rwacu, Christ our example. Turasubiza rero yego cyangwa oya. Cyambere kiravuga ngo Jesus always loves us no matter what we do. Kristo aradukunda igihe cyose, icyo twakora cyose. Sinzi niba bisobanuye neza. Kristo, Jesus always loves us no matter what we do. Yesu aradukunda buri gihe, icyo twakora cyose, kabone niyo twakora icyo ari cyo cyose. Kristo aradukunda. Yego oya? Yego. Jean Claude aravuze ngo yego. Aruvuga oya? Perfect. So twavuga ko ari yego, nanjye niko mbyumva. So ikibazo cya kabiri kiravuga ngo we are called to make sacrifices in order to serve others. Se mu Kinyarwanda turavuga ikira? Twahamagariwe gutanga ibitambo kugira ngo dukorere abandi, save abandi. Cyangwa se duhamagarirwa gutanga ibitambo kugira ngo dusavinge abandi, dufashe abandi cyangwa se dukorere abandi. Yego cyangwa oya? Yego cyangwa oya? Njye navuga ko ari yego, kubera ko nyine kugira ngo usavinge umuntu bisaba sacrifice. Nubwo wenda numva ko ntekereza ko wenda waza kutubwira what sacrifice. Haravuga oya? Asa naho ari ntawe. Bene yavuze ngo yego. Icya gatatu kirabaza ngo it is intolerant and wrong to tell someone they are living wrong. Bese ntago si ibintu byo kwihanganirwa kandi ni ibintu bibi kubwira umuntu ko ubuzima bayeho they are living wrong, ubwo no kuvuga ikira abayeho mu mafuti. Kubwira umuntu ko abayeho mu mafuti ni ibintu bibi ndetse bitari byo kwihanganirwa. Yego cyangwa oya? Kubwira umuntu uti you are living wrong, ubayeho rwose mu mafuti, cyangwa ibi bintu bayemo sibyo, urimo sibyo, ubamo sibyo. Barimo batubwira ngo ni ibintu bibi kandi si ibintu byo kwihanganirwa. Yego cyangwa oya? Bene navuze ngo oya. Haravuga yego. Okay, rero twese tugiye kuba abacamanza tubwira abantu ko babayeho mu mafuti. Anyway, nanjye ndabyumva yuko ku bwanjye ndatekereza ko ari oya. Ubwo ntekereza ko ibyo twiga hano muri iyi study biza kuba reflecting ibyo byose. Hano rero bavuze ngo turabona umuntu urimo uragenda kuri aka gashushanyo kari ibumoso hejuru, arimo aragenda atumbiriye ahantu tubona handitse Kristo, ariko imbere ye hari footsteps, hari ibirenge byanyuze aho arimo aranyura. Birasa naho arimo kugenda akandagiza ibirenge byo mu bindi birenge byagiye binyura ahantu, ariko umuntu ahanyuze turabona nk'uko batubwiye kandi imbere ari Kristo. So arimo aragenda ashyira ibirenge bye mu byo Kristo yanyuze mu rugendo. N'igishushanyo ndiko njye interpreting niko mbibona.
hano none babaje ngo Christ is and will always be the best model that anyone can follow. Kristo niwe cyitegererezo cyiza cyane kandi azahora ariyo cyitegererezo umuntu uwo ari we wese ashobora gukurikiza. He was perfect in everything, the only one who with his life and words could say, I am the way, and learn from me. Mbese yari umuntu w'indakemwa mu bintu byose, akaba ari we wenyine akoresheje ubuzima bwe ndetse n'amagambo ye washoboraga kuvuga ngo ni njye nzira, akongera ati munyigireho. Ndimo ndagerageza kubisomora kuko volume 2 ntiraba translated, ndashaka ko tuzabyikorera wenda, ariko tubikoze nabwo ntibyaza bisa na hano twabikoze muri eschatology. Hano bavuze ngo ikibazo cya mbere kirabaza ngo ninde utuye muri twe, who lives in us, ninde utuye muri twe. Ngo dusome Abagalatiya ibice 2 umurongo wa 20. Hari umuntu ufite Bibiliya Vincent yajyaga yigira rimwe na rimwe adusomera niba yifite. Abagalatiya ibice 2 umurongo wa 20. Ninde utuye muri twe, ninde uba muri twebwe. Ndumva umurongo tweze no gufata mu mutwe kuri step ya gatatu cyangwa ya kane cyangwa gutyo. Abagalatiya ibice 2 umurongo wa 20. Hari ufite Bibiliya yera adusomera. Abagalatiya 2:20. Yego. Bivuga ngo nabambanywe na Kristo ariko ndiho, nyamara si njye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Amen. Nabambanywe na Kristo ariko ndiho, nyamara si njye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri jye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana sharinze hano kuri screen, indi version iravuga ngo nabambanywe na Kristo ku musaraba, ku buryo atari jye ukiriho, ahubwo ari Kristo uriho muri jye. Imibereho yanjye yo muri iki gihe nyikesha kwizera umwana w'Imana wankunze akampfira. None ikibazo kirimo kirabaza ngo ninde uba mu bizera, ninde uba muri twebwe, who lives in us. Numva wenda nacyo cyakira obvious, twavuga ko ari Kristo utuye mu bizera muri twebwe. Nibyo ndumva ari ibyo cyerekana hano ndibona ko ariko uyu murongo uri a bit obvious. So Kristo ni utuye muri twebwe. None yatubaza ngo niba Kristo atuye muri twe, ngo ni gute dukwiriye kubaho, how should we live? If Christ lives in us, how should we live? So ni kibazo kiri open. Ni gute dukwiriye kubaho niba ari Kristo uriho muri twebwe? Niba Kristo ari muri twebwe, dukwiriye kubaho gute? Twasharinga uko umuntu abitekereza, ushobora gufasha abandi, dufasha twese, noneho tukajya ku kindi kibazo kuko iki kibazo kiri open. Niba Kristo ari we uriho muri twebwe, dukwiriye kubaho gute? If Christ lives in us, how should we live? Hari ufite igitekerezo? Cyangwa wenda twavuga ko tutabizi? Sinzi umuntu wadutangiye kuvuga. Sinzi umuntu wadutangiye kuvuga. Yashyiraho microphone then ukatubwira bishobotse.
ese okay. Can I? Yes, Ben. Murakoze. Uko dukwiye kubaho niba Kristo ari muri twe, uko nk'uko yabayeho ari mwisi, urugero yaduhaye. Hari byinshi bifatika dufite kuri Kristo. So at every circumstance, hari icyo ijambo ry'Imana ritubwira mu buzima bwa Kristo. So njye kuri njye igisubizo n'igisubizo mu magambo magufi, navuga ngo we have to live the life which is Christ-centered. Okay. Ben arakoze. Hari undi ushaka kudusharinga. Adeline yanditse ngo dukwiye kubaho twifuza gusa nawe. Hari undi ushaka kugira icyo avuga. So nuko twavuga yuko dukwiriye kubaho nyine nkuko Ben bivuze ubuzima bwe. Niba Kristo ari uriho muri twebwe, twarabambanywe na Kristo, we should live the life of Christ in us. Dukwiriye kubaho ubuzima bwa Kristo muri twebwe, dukwiriye kubaho ubuzima buri Christ center, tugomba kubaho nyine ubuzima bwa Kristo, ubuzima Kristo yabayemo cyangwa se yabayemo ko n'uyu munsi ariho, nibwo dukwiriye natwe kugaragaza mu buzima bwacu bwa buri munsi. We should live a life that manifests Christ, ubuzima bugaragaza Kristo, kubera ko iyo niba Kristo ari muri twebwe, twe twabambanywe na Kristo, ariko Kristo ariho, ariko nako twabambanywe na Kristo, ariko turiho, nyamara si twe turiho, ahubwo ni Kristo uriho muri twebwe. So icyo umuntu afite imbere nicyo agaragaza inyuma. Inyamaswa ifite ubuzima bw'inka ibaho nk'inka. So rero umuntu ufite ubugingo bwa Kristo, ufite Kristo muri we, agomba kubaho nyine Christian life. Christian life, Christian ni adjective kuri Christ. So it's a Christ life in a believer. Ubuzima bwa Kristo muri twebwe nibwo dukwiriye kugaragaza. Nkuko twamwakiriye ngo aze kuba muri twebwe, tugomba no mu mibereho yacu nyine kuba ari wo Kristo uri muri twebwe uriho. Uwo sinjiri ariko ni Kristo uriho. Niko mbitekereza nkuko mwene data Ben na Adeline babitubwiye. If Christ lives in us, follow his example in the following areas. Ngo dukurikira example cyangwa se urugero rwe, icyitegererezo cye muri ibi bice bikurikira tugiye kureba. Dukwiriye kwiga gukurikiramo icyitegererezo cye. Icya mbere batubwiye ni ibijyanye n'urukundo rwa Kristo. How should we follow Christ's example in love? Dusome ese ni gute Kristo atubera icyitegererezo mu rukundo, cyangwa ni gute dukwiriye kubaho urukundo rwa Kristo mu buzima bwacu. Abaroma ibice 5:8 batubwiye ngo bariho dusoma Romans 5:8, rwandiko rw'Abaroma ibice 5:8. Umuntu hariya hadusomera Abaroma ibice 5:8, Romans 5:8. Reka mbasomere. Umurongo wa 8 haravuga ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Amen. Muri ya version yindi y'Ikinyarwanda iki gihe baravuga ngo Imana yatweretse, ariko Imana yatweretse ukuntu idukunda igihe Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. It's the same. Imana yerekanye urukundo idukunda cyangwa se yatweretse ukuntu idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. So how can we follow his example muri ibi ngibi? Ngo ese dukurikije uyu murongo, ikibazo kirabaza ngo urukundo rwa Kristo ni unconditional. Bishatse kuvuga ko dukunda atitaye kubo turibo cyangwa se kubyo dukora. He loves us in spite of who we are and what we do. Cyangwa ni condition. Hasi hari agakazi kagaragaza unconditional or condition. Adukunda kubera ko turi beza cyangwa se adukunda
iyo twabaye abana beza. Sinzi icyo twasubiza kuri iki ngiki. Kristo adukunda kubera Adeline yanditse ngo urukundo rwe nta condition, ntabwo yaduhaye impamvu, nabishobora nayo yandike. Yes Chantal. nanjye nk'uko abivuze ndabona ari uncondition kuko yadukunze tukiri babi nta na kimwe agendeyeho, nk'uko ijambo ry'Imana rivuze yadukunze tukiri abanyabyaha. So dushingiye ku murongo tumaze gusoma nk'uko Adeline abivuze, nanjye niko mbibona. Avuga ngo yadukunze tukiri abanyabyaha, ntabwo yakuruwe nuko twari beza. Ntekereza ko Imana idukunda rero, twavuga ko idukunda ititaye kubo turi bo n'ibyo dukora. God still loves us. Ntekereza ko nsubije inshingiye ku byo ari byo Chantal avuze na Adeline, twavuga ko ari yego ko urukundo rwe ruri unconditional, ari nacyo watwibwiye cya mbere, tugomba kumwigiraho gukunda mu buryo buri unconditional. Ni ukuvuga gukunda bene data no gukunda abantu muri rusange, tutagamije inyungu, tutagamije ko wenda tubona ari abantu bafitinga cyangwa se duhuje, niko abantu bakunda kubivuga. Kwese gukunda umuntu kubera yuko mu by'ukuri ushingiye kuri condition runaka iyo ari yo yose. Dukwiriye gukunda abantu because of love, we love them because of love. Urukundo akaba ari rwo ruba intego yacu. Sinzi niba icyo mbona hano bashaka kutubwira, niba Kristo adukunda unconditionally, akaba yanadukunze unconditionally, kandi ariwe cyitegererezo cyacu, ni ukuvuga ko dukwiriye natwe kuba gukunda nyine muri ubwo buryo buri unconditional, tumwigana, tudakunda gusa abantu bameze nk'uko twifuza. Niba ariko nabivuga. Easy to say than to do. Biroroshye kubivuga cyane kurusha kubikora, ariko nyine turimo turiga hano kugira ngo twige twumve icyo Imana itubwira, kabone naho byaba bidahuye nuko tubyifuza, ariko n'iki ijambo ry'Imana ritubwira ko tugomba kwiga gukunda abantu tudashingiye kuri condition iyo ari yo yose. Ibice 15 muri Yohana umurongo wa 13 ngo haravuga ngo ibice 15 umurongo wa 13 twahasoma nta kibazo. Niho tubaza ngo nuruhe rukundo ruruta rukuru kurusha izindi zose niba zibaho. Ni igihe kigero cyo hejuru cyo gukunda cy'urukundo. Yandubare nka ku kibazo nakivuga. Ni ikihe kigero cyo hejuru cy'urukundo dushingiye kuri Yohana ibice 15 umurongo wa 13. Aravuga ngo nawe ufite urukundo ruruta urw'umuntu upfira inshuti ze. Okay. Nawe ufite urukundo ruruta urw'umuntu upfira inshuti ze. Okay. Nta wagira urukundo ruruta urw'umuntu upfira inshuti ze. Nta ufite urukundo ruruta urw'umuntu upfira inshuti ze. Ikibazo bazaga ngo ni igihe kigero cyo hejuru cy'urukundo ni ugupfira abukunda. Ariko nabivuga. Great love has no one than this, that he basizemo ngo twuzuze. Think he who dies for his friends. Umuntu upfira abantu akunda muri rusange. Kandi twabonye ko abantu dukunda ni abantu bose. So ni rwo rugero rwo hejuru cyane Imana yagaragaje urukundo rwayo, ubwo yemeraga gupfira. Mu by'ukuri si no gupfira abantu w'inshuti, ahubwo no gupfira abanzi bayo, gupfira abantu batayikunda, batayirecognizing ngo who don't glorify him as God, abantu bundi badakwiriye mu by'ukuri no kuba abayo, ariko Imana ikabakunda ku kigero cyo kuba yakwemera no gupfa ku musaraba kugira ngo ibaronke kubw'urukundo. Today we are called to make sacrifice. Ngo ikibazo kindi kiravuga ngo mbese muri iki gihe are we called to make sacrifices too? Ese nabwo hari ubwo dusabwa gutanga ibitambo muri iki gihe? Ese muri iki gihe hari ibitambo dusabwa? Niko babajije.
iyo wagazi hirya ari gusubiza yego cyangwa oya. Ese muri iki gihe hari ibitambo dusabwa? Yes or no? Murabyumva gute? Ese muri iki gihe hari ibitambo dusabwa? Adeline yanditse ngo ntabyo dusabwa. Hari undi ubyumva ukundi? Hari undi ubyumva ukundi? Yes, Chantal. wenda sinzi uburyo babibajijemo ariko ibitambo by'ibyaha ntabwo tukibitanga ariko dusabwa kwitanga nk'ibitambo byera bizima kandi bishimwa n'Imana. Amen. Nkurikije uburamo ko Pawulo abivuga. Murakoze cyane. Nanjye nk'uko Chantal abivuze, mu by'ukuri nyine ibitambo by'ibyaha nk'inyamaswa n'ibindi ntabwo tubitanga, ariko hari ibindi bitambo Bibiliya nyine dusaba gutanga, mbese ari twebwe ubwacu twitanga nk'ibitambo, ndetse rimwe na rimwe ibitambo bizima. Kandi ibitambo bizima biragoye kuba wafata ikintu kizima kiriho a living sacrifice. Uzafate kera batambaga ihene n'ibimasa n'ibindi, fashe ihene ikiri nzima ukagerageza kuyishyira ku gitambo, yagukubita umugeri. Ubundi barabanzaga bakayica, then ukayishyira ku gitambo iri peaceful. Ariko twaba tugira ngo twitange as living sacrifices, nk'ibitambo bizima. So urumva ko bisaba rero rimwe na rimwe nyine ni ukwemera ku giving up. Ntabwo biba biryoshye, ntabwo it's not easy, ntabwo biba biryoshye, ariko mbona ko badusaba nyine gutamba ibitambo. Muri Petero wa mbere ibice 2:5 bavyita ngo ni ibitambo by'umwuka, namwe mubakanwe nk'amazima. Petero wa mbere ibice 2:5 nk'amabuye mazima, kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. N'ahandi henshi cyane bagenda babivuga mu Baheburayo ibice 13:16, ngo kugira neza, gufashanya, kugira ubuntu nyine, being gracious, ngo ntimukabyibagirwe, ngo kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza Imana. Such sacrifices, si ibitambo byo kugira neza no gufasha abantu, being gracious, kugira ubuntu, ngo ni ibitambo, ngo kandi ibitambo bisa bityo binezeza Imana. Ku murongo wa 15 Heburayo ibice 13 nanone akavuga ngo tujye dutambira Imana iteka igitambo cy'ishimwe tubiheshejwe na Yesu, ari cyo mbuto z'iminwa ihimbaza izina ryayo. Urumva rero we have many spiritual sacrifices dusabwa gutanga muri Bibiliya nk'uko tumaze kubivuga mu kanya. Ibitambo by'umwuka, ibitambo by'iminwa ishima, imibiri yacu kwemera kwigomwa ibyakayinejeje kugira ngo tuyihe Imana, ndetse n'ibindi bagiye batubwira gufashanya, to be gracious, twari ibitambo nyine ngo binezeze Imana. Kandi nyine ngo ibitambo bisa bityo binezeza Imana, ngo tukabyibagirwa. Ikindi kintu babajije noneho ngo to love Jesus, to love like Jesus, ntabwo ari gukunda Yesu. Gukunda nka Yesu means to be willing to sacrifice ourselves for others. Gukunda nka Yesu bisobanuye ko twiteguye kwitanga nk'ibitambo, kwitangaho ibitambo kugira ngo tubone uko dukorera abandi. Sacrifice ourselves, kwigomwa, kwitanga nyine twebwe kugira ngo twitangire abandi. Ngo this does not necessarily mean to die for them, but to give them our time, listen to them, help them, encourage them in their struggles. Ibisobanuye byanze bikunze kubapfira,
ariko bivuze kubaha umwanya wacu, kubatega amatwi, kubafasha no kubatera umwete mu gihe bafite imitwaro n'ibindi barwana nabyo n'ibindi byinshi cyane bitandukanye kugira ngo tubasavinge. Sinzi nawe undi muntu ushaka kugira icyo yongeraho kuri iki ngiki kijyanye n'ibitambo byo mu isezerano rishya, ibitambo byo mu buryo bw'umwuka barimo batubwira aha ngaha nka kimwe mu bintu tubona nka Kristo aho icyitegererezo. Nawe okay. Hano rero barimo kubaza ikindi kibazo ngo how will others know that we are truly Christ's disciples? Ni iki kizatuma abantu bamenya ko turi abigishwa b'ukuri, mu by'ukuri turi abigishwa ba Kristo? Ni iki kizatuma abantu bamenya ko turi abigishwa ba Kristo by'ukuri? Batubwiye ngo dusome muri Yohana ibice 15 ku murongo wa 34 tugeze kwa 35. Yohana 13:34 kugeza kuri 35. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 13 umurongo wa 34 kugeza kwa 35. Twahasoma 34 haravuga ngo ndabaha itegeko rishya ngo mukundane nk'uko nabakunze, mube ariko namwe mukundana. Ibyo nibyo bose bazabamenyera ko muri abigishwa banjye mukundana. Ndabaha itegeko rishya ngo mukundane nk'uko nabakunze. Aduhaye yongeye kutwihaho icyitegererezo, noneho dukwiriye no gukunda bene data ku kigero cy'uko Kristo yadukunze. Utuba ariko natwe dukundana. Ibyo nibyo bizabamenyeraho ko tumenyeraho ko turi abigishwa ba Kristo nidukundana. Ntabwo yatubwiye ko tuzagenda tumenyesha abantu ngo ko mundeba ndi umwigishwa wa Kristo cyangwa ngo I'm a Christ follower. Ya nidukundana yavuze yuko bizaba bihagije kugira ngo abantu bamenye yuko koko turi abigishwa ba Kristo. So nicyo cyitegererezo mbona mwaha ngaha. Sinzi nawe undi muntu ushaka kugira icyo yongeraho. Babajije ngo ni gute abandi bazamenya yuko turi abigishwa ba Kristo by'ukuri. Tuma twagisubiza nidukundana. Yes, Chantal. Ikibazo mfite ni ikibazo. Yes. Nyine uyu murongo turawusomye nibuka ko rwose njya nkibaza niba koko dushobora gukunda kugera kuri kiriya kigero Kristo yadukunze. Niba bishoboka. Nimba bishoboka. Ese nshobora gukunda umuntu kugeza ku rukundo Kristo yankunze, kuko njyeyo iyo mbibona mbona ari ibintu bikomeye ntazi ko umuntu yashobora. Sinzi, wenda twabiganiraho umwanya mutoya. Urakoze cyane. Chantal arimo kuvuga ati se ibi bintu birashoboka. Sinzi icyo abandi babitekerezaho, twafatanya kugira ngo tuganire kuri iki. Iyo hari umuntu ufite icyo yumva yavugaho ko Kristo yavuze ngo mukundane nk'uko nabakunze. As I have loved you, nk'uko nabakunze. Arongera bisubiramo, nimukundana nk'uko nabakunze. Nk'uko nabakunze muba ariko namwe mukundana. Ese birashoboka ko twakundana nk'uko Kristo yadukunze? Nicyo Chantal yabazaga. Sinzi niba hari umuntu wadufasha. Hari ufite icyo atekereza? Muri Amplified version baravuga ngo I give you a new commandment that you should love one another. Just as I have loved you, so you too should love one another. Just as I have loved you. Nk'uko nabakunze, namwe niko mukwiriye gukundana.
hari umuntu wanditse ngo Adeline biroroshye kubakunda gukunda abo umuntu asanzwe akunda, ariko kubo twita abanzi bacu bisaba imbaraga za Yesu. Ese iyo yabazaga ati se bwo abo twita ko dusanzwe dukunda abo tubakunda ku kigero Kristo yadukunze? Are we ready to sacrifice ourselves for them nk'uko Kristo yabikoze? It's open. Niba nshaka kucaringa njyewe numva uko mbitekereza ku bijyanye n'umuntu, humanly speaking it's not possible, kubera ko umuntu nyine umuntu ntago ashobora nk'umuntu ntago ashobora kubikora ngo bishoboke, kubera ko urukundo Kristo yadukunze ni urukundo rwo ku rwego rwo hejuru. It's unconditional love, ni urukundo nyine rwo kwitanga no kwemera gufata ibyaha by'umuntu n'ububi bwe bwose ukabwambara, ugakorwa n'isoni, ukamwarwa kugira ngo urengere umuntu udafite ikintu uca. Ni urukundo nyine rwo hejuru cyane, ariko kuko nyine Yesu yabidusabye ntabwo yadusaba ibintu bidashoboka ku muntu, ntabwo bishoboka. Ariko biri yavuze ngo hari ikindi kibazo, nkunda ukuntu Yesu yigeze gusubiza ikindi kibazo gisa n'icyo ngicyo bamubajije ngo niba ari uko bimeze se ngo ninde wakizwa, amaze kubabwira ibijyanye n'ukuryo kugira ngo umuntu ufite amafaranga ajye mu ijuru. Ahavuga ngo ngo niba ari ibyo noneho ninde muntu wakizwa? Yesu arabwira ngo ibyo ku bantu ntibishoboka, ariko ku Mana birashoboka. So niba ari uko Kristo yakunze abantu, ninde wakunda undi gutya? Ku bantu ntibishoboka, ariko ku Mana birashoboka. Impamvu bishoboka ni uko icya mbere Yesu yabivuze ko tubikore, ntabwo adusaba ibintu bidashoboka. Kandi icya kabiri ni uko bidashoboka mu mbaraga zacu, ahubwo hari ijambo riri mu Roma ibice ndumva ari 5 ku murongo wa 5, avuga ngo urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera. Umunsi twakiraga Kristo, rwa rukundo Imana yadukunze, rwa rukundo rwa Kristo nyine afite rwamuteye gukora ibingibi byose, Imana yarusutse mu mitima yacu kugira ngo urwo rukundo rwa Kristo natwe turutunge rube urukundo rwacu. So kubw'urukundo rwa Kristo ruri muri twebwe rero tubasha gukunda nk'uko Kristo yakundaga, atari ku bwacu, ahubwo ari kubw'urwo rukundo rwa Kristo ruri mu mitima yacu. Sinzi niba wahasoma wenda bariho mu bice 5 umurongo wa 5. God's love has been poured out, rwasutswe. So numva ko ntabwo ari urukundo twikesha, ni urukundo dukomora kuri Data. Imana yarufashe rusuka mu mitima yacu. Ngo God's love, ni mudasoma mu Cyongereza hano, has been poured out in our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Kubw'umwuka wera twahawe, igihe twamwakiraga umwuka wera yazanye n'urukundo Imana ifite ruhebuje twavuze rwani conditional, irusuka mu mitima yacu. Therefore niba urwo rukundo rw'Imana rwarasutse mu mitima yacu kubw'umwuka wera, by his spirit we can really love like him. Njyewe niko mbibona nkurikije ibyanditswe byera. Sinzi niba hari undi muntu afite igitekerezo ashaka gutanga, cyangwa se niba Adeline wenda ikibazo yabajije hari icyo tumufashije. Twakomeza twavuga ko ari uko nguko Adeline. Sinzi niba wenda usubijwe cyangwa niba wenda hari ikindi kibazo. Njye ndumva nasubijwe ikibazo narimbajije. Ku bwanjye ntabwo nshobora gukunda nk'uko Kristo yakunze, ariko ku Mana birashoboka. Kubw'urukundo
ruva kuri yo yashyize muri njyewe, birashoboka ko nakunda mugenzi wanjye nk'uko Kristo yankunze. Amen. Nibyo birashoboka kubwo rwa rukundo yadukunze nyine yararuduhaye mu mitima yacu, so dushobora gukunda abandi nk'uko Kristo yadukunze. Ikibazo wenda kiri hano kindi gikurikira kirabaza ngo ni gute twaguma mu rukundo rwa Kristo? How can we remain in his love? Hano babajije ngo ni gute twaguma mu rukundo rwa Kristo, batubwira gusoma Yohana ibice 15 ku murongo wa 10. Yohana ibice 15 ku murongo wa 10. Yohana ibice 15 ku murongo wa 10, agira uhagera dusomere. Babaza ikibazo Aravuga ngo Yes please. nimwitondera amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye, nk'uko nanjye nitondeye amategeko ya data aguma mu rukundo rwe. So niki twigamo ahangaha cyatuma tuguma mu rukundo rwa Kristo? Hano bavuze ngo nimukurikiza amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwe, nk'uko nanjye nakurikije amategeko ya data nkaguma mu rukundo rwe. Twasubiza gute iki kibazo? Ikibazo kirimo kirabaza ngo ni iki gishobora kudufasha kuguma mu rukundo rwa Kristo? Njyewe nkurikije uko dusomye, mbona ko icyadufasha kuguma mu rukundo rwa Kristo ari ukwitondera amategeko ye. Gusa hano ntekereza ko amategeko ye ari ijambo rye. Hano bari kuvuga nituguma mu ijambo rya Kristo n'ubundi tuzaguma mu rukundo rwe. Ni ukuvuga ngo nidukomeza kuyoborwa n'ijambo rye natwe tuzaguma mu rukundo rwe. Urakoze cyane. Avuze ngo nanjye niko mbyumva no gukurikira ijambo rye. Nanone hari ahandi Yohana yabisubiyemo yandika avuga ngo iki nicyo kitumenyesha ko dukunda abana b'Imana, ni uko dukunda Imana tugakurikiza amategeko yayo. Ko gukunda Imana ari uko twitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo ntarushya, kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, kandi uku niko kunesha kwanesheje iby'isi ni ukwizera kwacu. Uko twitondera ijambo ryayo tukaryizera, ijambo rya Kristo, kuryitondera ni ukurishyira mu bikorwa, niko abandi bavuga ngo nimukurikiza, ntabwo warikurikiza utarimenye. Mbere no kubanza tukamenya ijambo ry'Imana, tukaryakira mu mitima yacu, hanyuma tukagerageza no kurishyira mu bikorwa. Bizadufasha ko urwo rukundo Imana yasutse mu mitima yacu rukomeza guflowinga, rugakomeza gutemba, tugakunda bene data ndetse n'abantu bose mu buryo buri unconditional. Hano ushaka kugira icyo yongeraho? Okay. Tugiye komeza noneho part 2. Cyambere tumaze kurebaho nuko dukurikiza Kristo nk'icyitegererezo cyacu. Akatubera icyitegererezo mu rukundo. Tubona yuko urukundo rwe ari urukundo rwa unconditional, ko dukunda atitaye
ku bo turi bo cyangwa ibyo dukora cyangwa ibyo twakoze cyangwa tutakoze, kuko yadukunze turi abanzi bayo, nk'uko twabisomye mu Baroma ibice 5:8, ko Imana yagaragaje urukundo rwayo dukunda ubwo yadukunze twebwe tukiri abanyabyaha, akanadupfira tukiri abanzi, upfira umwanzi wawe. Aravuga ngo nta rukundo rubaho ruruta urw'umuntu yemera gupfira abakunda. Urwo ni rwo rugero rw'urukundo rwo hejuru rushoboka, kandi Yesu nibwo yadukunze kandi aradukunda turi babi. Bityo rero natwe dukwiriye kumwigiraho nk'uko yabivuze ngo munyigireho, dukunda bene data nk'uko nawe yadukunze. Mu byo nitubikora abantu bose bazamenya ko turi abigishwa, kandi no gukunda abantu bose harimo n'abanzi ko baba bafite. Ibyo bizatuma tugira urukundo rwa Kristo nyine ruguma muri twebwe. So ni icyitegererezo cyacu ku bijyanye n'urukundo. Kristo ni icyitegererezo cyacu ku bijyanye n'urukundo. Numva twasoreza kuri icyo cy'urukundo aho ngaho. Pati ikurikiraho irabaza noneho ngo Kristo yatubera icyitegererezo ku bijyanye na humility and service. Yatubera icyitegererezo ku bijyanye no guca bugufi ndetse no gukorera abandi cyangwa se gusavinga abandi. Ngo ni iki twiga kuri Kristo? Ikibazo ko kibaza. Ikibazo kirabaza ngo ni iki twiga kuri Kristo muri Matayo ibice 11:29. Ni iki twiga kuri Kristo muri Matayo ibice 11:29. Matayo 11:29. Ni iki twiga kuri Kristo? Matayo 11 umurongo wa 29. 29. Aravuga ngo mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Hano rero baravuze ngo mwemere kuba abagaragu banjye kandi munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Muri biri ijambo ry'Imana ndabona havuga ngo mwese ngo mwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho na munyigireho, ndumva ari kimwe. Kuko ndi umugwaneza ni kimwe, nkaba niyoroshya, noroheje mu mutima, nkaba niyoroshya, bityo muzagira ituze mu mutima. So cyatubwiye hano mundebereho, nawe watubwiye ngo munyigireho. Ni iki twakwigira kuri Kristo dukurikije ibi byanditswe hano muri Matayo 11:29. Twigira kuri Kristo icyo hano batubwira nyine ko ari umugwaneza, tukamwigiraho ubugwaneza, tukamwigiraho no kwicisha bugufi. Icyo bise noroheje mu mutima, wenda twareba mu n'imico bishatse kuvuga kwiyoroshya, koroha mu mutima. Matayo 11:29, kandi muri Amplified Version. Take my yoke upon you and learn of me, for I am gentle, meek, and humble, and lowly in heart. Icyongereza bakoresheje amagambo ane kugira ngo bumvikanishe icyo bise koroshya mu mutima cyangwa se guca bugufi cyari cyo. I am gentle, ndoroheje wenda. I am meek, I am humble, and lowly in heart. Rero aciye bugufi, aroroheje, bavuga se ngo agize gutera, mbese yigize nk'umunyantege nkeya, kugira ngo ngerageze kumvikanisha icyo barimo batubwiraho ahangaha. Ibyo rero avuga ngo learn of me, munyigireho, mundebereho, namwe mubigenze nk'uko nguko mbigenza. Mube aboroheje mu mitima, mube abantu baciye bugufi, atari gukora ibishushanyo byo guca bugufi.
hari ibintu bishushanya kwicisha bugufi ariko ntabwo atubwira ngo ni mushushanye kwicisha bugufi. Oya, ni uko tube nk'uko nguko we ameze, atari ukubyishushanya. Sinzi niba hari umuntu ufite igitekerezo cyangwa ikibazo cyangwa ikindi, ariko ndumva iki gisubizo ariko twagisubiza njye niko mbyumva. Icyo twigira kuri Kristo ahangaha muri Matayo 11:29 ni uko Kristo yoroheje mu mutima, akaba ari umugwaneza, natwe tumwigira ahubwo bugwaneza, ni uko kwiyoroshya, ni uko guca bugufi kandi mu mitima yacu. Hari umuntu bigeze umuntu ngo baramubwiye ngo ni Yes Chantal. ni hano ijambo ry'Imana riba rivuga ko Kristo yoroheje mu mutima. Hari ubwo umuntu nyine aba yiyoroheje ariko mu mutima rwose atiyoroheje. Nyine ugasanga ibigaragara inyuma bitandukanye n'ibiri imbere. Ugasanga nyine aragaragaza ko aciye bugufi ariko mu mutima we nta guca bugufi kurimo. Cyangwa se agaca bugufi kugira ngo abantu bamurebe bamushime ko yicisha bugufi ariko mu mutima we hatarimo guca bugufi. Nashakaga kuvuga nyine tube abaciye bugufi nk'uko Kristo nawe nyine yaraciye bugufi yoroheje nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Ndakoze cyane Chantal, ndemeranya nawe. Harimo mvuga ko ari umuntu ngo babwiye ngo napfukame, niba ari umwarimu wamutegetse ngo arabyanga, umunyeshuri amubwira ati pfukama, aranga, umwarimu arinsista ngo turapfukama byanze bikunze. Umunyeshuri ngo arangije arahaguruka aravuga ati ngo arapfukama, arangije aramubwira ngo nubwo mpfukamye ariko ndahagaze. Yarapfukamye mu mutima, yarapfukamyishije amabati ariko nubwo mpfukamye ariko ndahagaze mu mutima. Mwema turahagaze koko. So guca bugufi batubwira ni ntabwo ari ukubishushanya, ahubwo nyine ni ukubiba byo. Ni nacyo numva wenda dukwiriye no kuko ni ibintu ntabwo ari ibintu umuntu ashyira mu mutwe gusa, ahubwo ni ibintu tunasengera kugira ngo kuko twakiriye Kristo uciye bugufi, Kristo umugwaneza, Kristo umunyantege nkeya, a lowly person, ni umuntu nyine ugaragara nk'umunyantege nkeya, utari umuntu w'umutafu ugitangaza, ahubwo ugaragara nk'umuntu nyine w'umunyantege nkeya, umuntu wiyoroheje. Uwo twakiriye niba ari uko nk'uko ameze koko, n'ubuzima tubayeho inyuma bukwiriye kuba ari ubuzima nyine buri hambo, bwiyoroheje, buciye bugufi. Sinzi niko mbyumva, niko mbona hano barimo batubwira. Being gentle, being meek. Meekness yo ni noneho ni guca bugufi, kaba nyine umuntu uri hambo. Ikindi uri hambo naryo barikoresha and lowly. Mwibuka ko ibi bintu byo guca bugufi, kubera ko abakristo kenshi tuba turi kuri spotlight, mbese nicyo kigeragezo cyoroshye cyane. Bibiliya yicita ko ngo ari icyaha cya Satani. Satani nawe yazize ubwibone. Opposite yo guca bugufi ni ukwibona, ni pride, ni ukwiyumva, ni ukwishyira hejuru. Aravuga ngo rero ngo niba bajya gutoranya abakuru b'itorero, ngo bajye bahitamo abantu bamaze igihe bakishijwe, ngo kugira ngo batikanyiza bagacirwaho iteka rya Satani. Yes Adeline. hari ibyo Chantal avuze, nanjye mpita ntekereza ikintu, wenda ntabwo ari twese abo twe twita abarokore, nako twe b'abarokore hari ubundi bwibone tugira, tukumva turi ba prefere b'Imana, urukundo rw'Imana nitwe rugarukiraho. Ariko tubashije kumva ko Imana itadukundira
ibyo dukora ko urukundo rw'Imana ruri ku bantu bose natwe byadufasha gukunda abo twita ko bari hanze aho hanze mu isi tukaba twagira urukundo nyine dukunda tumaze gusobanukirwa ko nta preference Imana igira idukunda twese urukundo rudafite condition byadufasha kurushaho kutworohera gukunda abandi. Murakoze cyane, sinzi niba twese ariko tubyumva ko arimo kugerageza kutubwira ko tutari ba prefere b'Imana favorite. Hari umubyeyi nyine ugira abana akagira n'abana akunda cyane, ko Yakobo yari afite bene se 12 ariko Yakobo agakunda nyine Yosefu cyane na Ismael. Timoteyo 2:3-6 hatubwira nyine niho mvuga ko ngo nujya gutora umupresipita umukuru w'itorero cyangwa nababize nk'umwe episcopi, ariko ijambo rimwe rikoreshwa basemura umwepiscopi basemura umukuru w'itorero, it's the same thing. Ijambo nyine presipita ngo bagerageje kubishyira muri current leadership structures babyita gutyo, ariko umukuru w'itorero ngo akwiriye kuba murongo wa 6 ntakwiriye kuba uhindutse umukristo vuba kugira ngo atikakaza akagwa agacirwaho iteka Satani yaciriweho. Murabyumva? Niba witamo abayobozi ntagomba kuba ari umuntu gukijijwe vuba, urumva ntago kugira ngo bitamutera ubwibone. Sinzi kwikakaza ukuntu twabisobanura hano kandi mu Cyongereza uko babisemuye biradufasha. 2 Timothy chapter 3 verse 6 uvuga ngo First Timothy nako Timoteyo wa mbere ibice 3:6 cyavuga ngo if he must not be a new convert, ntabwo akwiriye kuba ari umuntu mukristo mushya, or he may develop a beclouded and stupid state of mind, ko byatuma adevelopa imitekerereze ifutamye as the result of pride, kubera ubwibone no kwiyumva. Spiritual pride, ubwo bwibone bwo mu mwuka, hari ukuntu nyine abakozi b'Imana iyo tumaze gusigaho ibiganza no kusukaho amavuta duhita twumva tubaye abantu nyine bikomerezwa ku Mana, tugashyiramo za intermediaries, isengesho ryacu rikumvikana cyane kurusha iry'abakristo ku Mana, ndetse tukaba nyine turaba prefere bayo wa mugani wa Adeline. Noneho ngo rero ibyo bintu bitera ubwibone bwo mu mwuka, kwiyumva ko mu mwuka, aho kuba kwa kundi lowliness, umuntu uri lowly, uri meek, uri gentle, uri humble, wumva ko aciye na bugufi imbere y'abandi bakristo bose, ari munsi y'abandi bakristo bose. Ngo all he may develop a beclouded and stupid state as the result of pride and be blinded by conceit, agahumwishwa amaso n'ubwo kuyoba, and fall into the condemnation of the devil that the devil once did. So urumva rero icyo cyateye Satani nacyo gikunda gutera n'abandi bose, cyuko nyine ubwibone ni akantu kenshi kari hafi cyane. Kandi impamvu Satani yibonye ntabwo yabyuze mu gitondo ngo yibone, yari afite ibintu byatumye yibona. Iyo turimo dusoma muri Bibiliya baravuga ngo ubwiza bwawe no kurabagirana kwawe nibyo byononye ubwenge bwawe bigutera kwibona. Niko batubwira kuri Satani ngo ubwiza bwe bwa Luciferi nibyo byamuteye kwibona bituma acirwaho iteka. So ngo yandurishije ubwenge bwe bwandurishwa nyine ubwibone. So rero igihe cyose dufite ikintu cyiza of advantage ku bandi, nibyo tuba dufite amahirwe menshi yo kuba twakwibona. Iyo ubuzima buducishije bugufiho, ntabwo guca bugufi ari ibintu nyine biba bigoranye cyane, kubera yuko nyine n'ubundi ubuzima buba buducishije bugufi. Ariko iyo ubuzima budushize hejuru, tuba dufite amahirwe cyangwa se ibyago byinshi byo kugwa mu mutego w'ubwibone, kubera yuko
ubwo bwibone nyine Satani nawe niho bwaturutse ku bwenge bwe n'ubwiza bwe buhambaye. Iyo Yesaya arimo amurondora amuvuga yuko nyine ngo yari afite ubwenge butangaje, ngo ku munsi yaremewemo ngo ibintu byose byari byiza, ngo ariko ngo umunsi umwe yagaragayemo ubwibone, ngo kubera ubwenge bwe no kurabagirana k'ubwiza bwe ngo byatumye yibona ngo ariyanduza. Urumva rero iyo dufite advantages nyinshi ku bijyanye n'ubu buzima, iba ari atake ku bijyanye no kuba twakwibona if we are not careful. Ko nta handi hantu tujya kubisaba, ni ibintu byiza na buri munsi. Mbese imitima yacu niko, kubera icyaha, njye ntekereza ko kubera icyaha nyine niko imitima yacu imeze, cyane cyane iyo abantu nyine bahazi. Umuntu wenda siho mwanya wo kujya kureba ibijyanye no kwigomeka kwa Satani. Hano ushaka kugira icyo avuga? Okay. Twakomeza cyangwa se reka dusoreze aha ngaha, ndabona amasaha yagiye, tugeze saa 9:40 kandi we should try to be on time kugira ngo bitume dutangira kare tunasoza hakiri kare. Umva rero twizamo ibi bintu bibiri bijyanye no guca bugufi, kijyanye n'uko tugomba kuba abantu boroheje mu mitima, twiyoroheje mu mitima yacu, ndetse n'urukundo. Ibyo bintu byombi bene data nibyo bintu dufite turwaye, abakristo sin'abakristo ariko umuntu wese cyane. Mutinye ko Imana yarababwiye Abisiraheli ngo imitima yanyu nimara guhaga ngo ntimuzishyire hejuru, cyangwa se ngo imaze guhaga mukishyira hejuru mukanyibagirwa. Sinibwo ukuntu abivugamo, ndumva rimwe muri Hoseya ibice 5, ibice 13:6 haravuga ko uko urwuri rwabo rwari rumeze ngo niko ngo bahaze, barahaga, imitima yabo yishyira hejuru bituma banyibagirwa. Mbese niko procedure y'ubwibone naha ngaha n'ubundi ni ukugenda uko kuntu Hoseya yabidescribinze mu bice 13:6. Mbere na mbere uruguri rwabo nuvuga they had bountiful of harvest, barafite ibintu byinshi, barafite plenty of goods. Bijyanye n'isi ntago bari abantu bacishijwe bugufi n'ubuzima. Barangije ngo barahaga, ngo bahaze ngo imitima yishyira hejuru. Urumva ukuntu process ikurikiraho, inda imaze guhaga, umutima nawe uhita ukurikiraho kwishyira hejuru, bituma and then icyo gikurikiyeho kwibagirwa Imana. So bene data rero every time tugomba kuba on check up, igihe cyose umutima wacu atangiye kuzamukamo ikintu kijyanye no kwipraisinga, no kwikunda, no kwishimagiza, no kwibona. Se kwibona negere nta n'undi muntu wabibona, ushobora no kuba mu mutima wawe ari wowe wenyine ubizi ko ufite icyo kibazo cy'ubwibone. Wenda cyazagira uwo bibangamira akaba aribwo bikubwira, ariko nabwo akaba akugiriye neza, kuko ubundi iyo umuntu arwaye ubwibone usibye Imana imugobotse ntiyapfa kumenya ko yaburwaye. So rero Kristo ni icyitegererezo cyacu cyo kwicisha bugufi, turabibonye n'ejo tuzabibona mu bindi byanditswe. Niho dusoreje. Ikindi twabonye ni urukundo ruri unconditional. So niba ari umuntu ushaka kugira icyo asharinga yagisharinga, hanyuma tugasoreza aha ngaha kugira ngo tugerageze kuba timely, twubahirize igihe, noneho bizatume n'ejo twubahiriza igihe neza. Yes, Jean Claude. Yana ifite ikibazo, hari ku kintu uvuzeho ni icy'ingenzi ku byo nifuza ko wenda gisobanuka neza, ukaba wadufasha. Nijya rumenya ko wahaze, ko nzi ko dukomeza gushaka kurya, dushaka niba ari n'ibintu dukomeza kubishaka, urumva nijya rumenya ko wageze kuri rwa rwego rwo guhaga ku buryo utangira kwishyira hejuru. Kuko nzi ko n'umuntu udafite, utagize n'uko ameze, hari igihe nawe ashobora kwishyira hejuru. Urumva sinzi ukuntu aho ngaho umwe muri mwe yaba abyumva, wenda icyo Bibiliya bivugaho byadufasha kubisobanukirwa. Kuko mu nzego zose harimo abishyira hejuru. Urumva
waba udafite ushobora kuba wishyira hejuru, waba ufite nabwo ushobora kwishyira hejuru. Turacyakenera kurya buri gihe, niyo ufite ubutunzi bungana bute buri gihe ukomeza ushaka ubundi, urumva biragoye. Sinzi kuri gihe mwamfasha aho hantu. Merci. Murakoze cyane. Sinzi niba abantu badufasha. Turimo tuvuga ko Kristo ari icyitegererezo cyacu ku bijyanye no kwiyoroshya mu mitima no guca bugufi, dukurikije ku cyanditswe kiri muri Matayo 11:11-19 avuga ngo munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Tubona ko bakoresha amagambo ane hano muri Amplified Version avuga ngo I am gentle, I am meek, I am lowly, I am humble in my heart, so learn from me. Uko bavuga munyigireho. Tubona ko rero twemo tuvuga yuko nyine guca bugufi ni ikintu kituranga, ariko gifite attack ya pride ishobora kuba ari spiritual nk'uko Adeline yabivuze. Kristo abizera si no mu barokoro bwabo hari igihe umuntu agera akagiramo pride nyine, kumva yuko nyine ari umukristo w'igitangaza. Urumva hari ukuntu uba wiriza abandi batiriza, hari ukuntu uba ufite impano abandi batazifite, hari ukuntu ushobora kuvuga mu ndimi ukazisemura abandi batabishobora, hari ukuntu ugera ukanapinga ukabona abandi n'abakristo bari aho gusa basanzwe batafite atari ku rwego nk'urwawe. So iyo ni spiritual pride, iyo you are not careful ishobora kugutwara. So hari noneho n'ubwibone busanzwe bwo mu buzima bwa buri munsi bwo kwiyoroshya. So rero hari cyanditswe nari sorejo kiva muri Hosea 13:6 avuga ngo according to their pasture so were they filled. Barahaze, they were filled. Mudukwanditse ngo when they fed they grew full and their heart was lifted up, therefore have they forgotten me. None Claude arimo tubaza ati sibwirwa n'iki ko wahaze. Ntekereza ko guhaga hano barimo bavuga ntago kuvuga ngo ari umuceri amasahani 2 uriyongera noneho wumva indira haze, no? Yabwiye according to their pasture. Inzuri zabo zari zimeze neza, nyine bari bafite ibyo kurya bihagije, bameze neza, they are well off economically, bafite ubutunzi, bafite ubushobozi mu buryo buhagije. Uko umuntu agenda arushaho kugira gukomera mu bijyanye no kugira ubushobozi bwo mu buryo bw'ibifatika, financially cyangwa se power, ubutegetsi cyangwa n'ibindi byose, the more he is likely exposed to pride. Kubera ko hano niko bavuze bamaze kuba filled, bafite byose, icyakurikiye ngo their heart was lifted up. Umutima w'umuntu utangira kwishyira hejuru, hanyuma akibagirwa Imana. Reka ng'urugero rutoya, yewe nanyandebera ko bantu cyangwa najyaga ntekereza kire. Uzarebe iyo umuntu ari umukire akagira nko kubakene, sinzi bakiriye ikintu kibabesha yuko bakeneye babagomba icyubahiro, abayumva bagomba kumwubaha kandi nta kintu abamariye, nta n'ikintu abatunze n'ubukire bwe, nta kintu bumariye uwo muntu, ariko akumva byanze bikunze bamugomba icyubahiro, bagomba kumwubaha, bagomba ushobora guhagarara hariya rwose akaguhamagara nabi ukagira ngo aragukoresha kubera ko nyine he feels so proud. Sinzi ukuntu nabivuga, ariko ubona ko abantu benshi n'abakijijwe akenshi abantu batangira gusa naho badohotse cyangwa se bakayutse, ko bagenda bashyira hejuru cyane. Usanga hari ukuntu bagira opportunities nyinshi na exposure nyinshi yo gukenera uko babona pride. Ubwo mbivuze mu butunzi, mu rwego rwo guhaga, ariko no mu buzima busanzwe. Iyo umuntu abonye promotion akagira abantu bamwita sa, akagira abantu binjira muri office bakomanze, akagira abantu bamwubaha mu kazi bari munsi ye, ejo batakubashye kiba ari ikibazo. Ejo umuntu rwose ntakucire bugufi. Of course ntago ari byiza ko biriya tubwira ngo abo kubahwa tububahe, ariko what if they don't do that? Should you claim? Bageze no muri church abayumva bagomba kumwubaha, abantu bose bakamenya yuko nyine he is so and so. Ariko rero ubwo bwibone nyine abo bafite ikintu bushingiyeho. Ntago mvuga ko no mu bakene bitabaho, bibaho ku rwego rwabo, kuko n'abakene bari mu nzego zitandukanye, ariko akenshi ubuzima bugucishije bugufi, udafite n'ibyo urya cyangwa waburaye cyangwa udafite ibyo wambara, biragoye cyane kugira ngo ufite ibindi byaha byinshi cyane bigutemptinga, ariko bwibone nabyo birashoboka, ariko ntabwo ari kenshi. I'm speaking just from my observations. Ntabwo ari kenshi kubera ko umutima wawe kugira ngo wishyire hejuru kandi ukeneye, when you're begging, it's not really so.
ariko simvuga ko bidashoboka kubera ko kamere y'icyaha nyine ni kamere y'icyaha. So rero alert dufite ni ukwicekinga buri munsi, cyane cyane ko tugenda tugwiza ibyubahiro byo mu isi. We should be more careful kubera ko we are more exposed ku bijyanye n'ubwibone. Urugero Pawulo yatanze hano muri Timoteyo wa 2 ibice 3 uvuga ngo ntugatorere abantu kuba ari episcope niba ari bishop niba ari bakuru b'itorero bagikizwa vuba kugira ngo kubera inshingano z'ubuyobozi ubwibone butabafata bakumva yuko they are superior, hanyuma ngo bakondemned nk'uko Satani yabaye condemned for his pride. So nicyo rero numvaga, sinzi niba mbishubije n'abandi badufasha cyangwa se bakaduhereza izindi perspective niba hari ukuntu namwe mu byumba. Ndatekereza ko guhari kuri ikintu kijyanye n'ubwibone rwose ntabwo ari ikintu akenshi uzabimenya urimo gusenga, niho uzumva yuko you need to do something about your life, kumva koko hari aho ukabye. Simbizi ariko ntekereza yuko usibye Imana ko yaguhishurira ikakumenyesha nyine uburyo umwibone, kuko umuntu atakubashye bikakubabaza nta n'undi muntu wabimenya kereka ugize reaction. Niyo mpamvu ubwibone umuntu ashobora kubana nabwo igihe kinini cyane nta no wabimenya kuko ni ikintu cyo mu mutima. Niba umutima wishyize hejuru ntabwo umuntu yabibonesha amaso. So that's what I had to say kuri jewe. So n'abandi namwe mwasharinga noneho tugasengera icyo kintu kabisa, twarangiza tugasoza. Nduwimana yabajije ati se wahaga muvuga ni gute, ni ikihe kigero umuntu ageraho akumva yuko yahaze ku buryo bizana ubwibone mu mutima we? Umuntu wese n'abaje none ahangaha nta kibazo mushobora gusharinga kuko ibyo ni ibintu mwumva. Iyo tuvuga guca bugufi n'ubwibone ntabwo ari ibintu bindi byo hanze, twese turabizi. Aha, nta muntu ushaka gusharinga wundi? Being humble. Ejo bundi Ben yarimo waduha ubuhamya bw'umudamu bakorana ku kazi wamututse in public, agashaka ndetse no kumunsortinga no kumukubita, agashaka no kumukora mu jisho akamuhunga akigendera, bigasa naho asebye mu by'ukuri kubera ko abantu batumvaga uburyo ki adashobora kureactinga byibuze ngo amukome n'urushyi, ariko agahitamo guceceka akamureka akigendera. It's not something you can just do. Mu by'ukuri ni ibintu bwa kamere nyine ugomba kureacting according to your rights. Rimwe na rimwe bari n'uburenganzira nyine bwawe ugomba kubuhagararaho. So rero ni byinshi dufite twushaka kuvuga kuri pride and humility. Sinzi Claude niba ikibazo cyawe gisubije cyangwa niba ntacyumvishije neza. Wagisubije neza kabisa. Birasobanutse. Aho nari nagize ikibazo ahandi naho nari nagize ikibazo ariko sinshaka ko tufatira umwanya nuko wenda niba nako nashaka kongeraho umuntu nawe udafite nuko ameza ashobora nawe kugira kwishyira hejuru ukuntu wenda bitewe nuko abwiriza ijambo ry'Imana abantu bagakangarana, wenda niyo yaba ari icyuma cy'amasengesho yumva mbona ko biri mu rwego rwose, ariko sinzi wenda mwuka wera niyo wakubwira ati hewe watangiye kwishyira hejuru, kuko abantu buriya baranatinya kugira ngo bakwegere bakubwire bati we byatangiye kuza tusangiye kubona wigira nabi. Urumva ntabwo byoroshye ko abantu baguhapurokinga ngo bakubwire. Rero ikintu wavuze nicyo iyo wamaze kugwiza ibintu, wamaze kubona ko haraburusha, hari ukuntu nawe bigushyira hejuru, kumva umuntu wese akagucira bugufi, abantu bakakuramutsa biyubashye ibintu nk'ibyo, bakubashye ibintu nk'ibyo. Wakoze kabisa kubisobanura uko numvise nanjye bimfashije kandi byansubije. Yakoze cyane Claude. Nibyo ndemeranya nawe rwose ko n'abantu badafite icyo bafite, hari abo ufite kamere gusa yo kwibona cyangwa se kuba ari proud, ariko wareba n'urwego ariho ugasanga nta nubwo mu by'ukuri akwiriye no kuba ameze gutyo. Mfite ingero
ariko ntashaka no kukuvugaho ariko bibaho ko hari umuntu nyine wenda no mu rugo rwawe ushoboraga kuba umuntu nyine wishyize hejuru cyane ukandamiza abandi kubera ko batakubashye. Tekereza yuko bibaho ushaka abantu bakugomba icyubahiro cyane cyane rero bajya bavuga ko nyine abantu batakibona ahandi hari igihe bajya kugishakira noneho nko mu rugo ugasanga kubera yuko ahandi hantu hose abayeho ari we muntu uri munsi y'abandi uri hasi, he's the lowest in position ahageze hose ari mu kazi na hehe akumva icyubahiro akigombera aho ngaho. Sinzi niba mujya mubona nk'umusekirite hariya ku muhanda iyo mugiye kwinjira ahantu mene data usanga nk'umusekirite kabisa ushaka kukumvisha ngo akwereke yuko nawe hari ikintu ari cyo kabona agiye mu bantu bitondera mu my daily living buriya abasekirite kabisa nkora ibishoboka byose kugira ngo mbahe ikintu cyose gisabwa. Niyo abansaba ikarita nyivanemo nyibereke, niyo abansaba ibiki byose, niyo twaba duhura buri munsi, niyo abantu iyo umwubashye niyo waba ufite amakosa igihumbi ari ukamubera hamwe ukamucira bugufi ewana rwose arakwihorera arakubaha mbese ugasanga ari ukuntu bimworohereje. Ariko iyo wese ukagenda wikomeje kubera ko hari ingire ngo bafite presumption yuko abantu benshi babapinga cyangwa babasuzugura cyangwa buri gihe rwose ahanganye ukabona ndabibona nkaca nkuko abantu nkabona barimo baraserera nkavuga ko se nk'uyu musekirite kumubona ari n'umusore mutoya uyu musaza w'imvi ungana gutya arapfiki ukabona umusaza nawe cyubahirira kigumyeho yanze yarimo gushaka nyine kugiklayiminga kandi wenda rimwe na rimwe umusekirite harimo amusaba ibintu afitiye uburenganzira. Inkuru mwarazumvishije za minisitiri begura izi byiza kubizana muri iyi platform ariko nabyo ni practical example yani practical example. So simwe rimwe rimwe arigiye wari uburenganzira bwawe ariko ihuye n'umuntu wishyira hejuru wikomeza akabashaka kumwunamira why not shatse wamwunamira akamureka akigendera niba bitisha inshingano zawe hanyuma ariko nawe kugira ngo ujye kumwumvisha umwereke icyo uri cyo that is pride kabisa. Iyo kwereka umuntu icyo uri cyo uzuwondi we ugize ibyo bintu byose bibaho kandi iyo byageze aho ngaho ibyo by'Ukristo wagira ngo tuba twabyibagiwe twabishyize ahandi hantu kure wagira ngo mbese tuzahurira nabyo mu rusengero kugira ngo wumvishe umuntu icyo uri cyo umwereke yuko ukomeye umwereke yuko ugize ute. To me mbona nyine iyo spirit of pride ikora rimwe na rimwe mu buryo bwinshi kandi butandukanye nyine usanga abantu bagize. Iyo abantu rero bakennye icyubahiro aricyo kintu bakennye hari igihe baba bari more tempted kuba kugira pride kugira ubwibone no kwishyira hejuru kugira ngo bereke abantu ko hari icyo bari cyo kubera ko baba batekereza ko abantu batekereza ko ntacyo bari cyo kandi wenda hari icyo bari cyo. Usanga umuntu akumvishije rwose gutyo gusa so that is pride. So rero n'abantu baciye bugufi rwose it's possible ko nabo bagira ubwibone. So twasoreza aho ngaho naho undi muntu ushaka kugira ikintu asharinga kuri cyo yashyiraho microphone vuba then tugasenga ariko Imana idufashe kugira ngo igihe cyose tubone umwanya wo gusenga kuko mu gusenga n'Imana iguhishurira ikakubwira ngo ariko slow down hari ahantu ntiwitwaye neza hari ahantu wavuze gutya hari ahantu byagenze gutya. So igihe cyose ukaba conscious y'uburyo umenya yuko umutima wawe ukomeza kuba humble ugakomeza guca bugufi ntubigitangaza abantu babyinterpretinga mu buryo butandukanye bitewe Imana yaguhaye icyubahiro n'uburyo ugomba kugikoresha nyine ari mu rusengero murabizi abayobozi abakozi b'Imana ari no mu nzego zisanzwe ari za leta ari iz'abigenga buri muntu wese agira uburyo ashaka gukoresha nyine icyubahiro Imana yamuhaye kugira ngo agikoreshe nyine akwereka yuko agifite niba utarunabize ari nabyo rero buriya nyakubahwa cyane mubayeho nyine nabyo ariko iyo humility y'umwami Yesu yiza kubihari byari kuba byanakemuye n'ikibazo cyose rwose. Njyewe sintekereza ko umuntu ngomba icyubahiro atakimpaye niba Kristo ari we cyitegererezo cyanjye ngomba kujyaho nkakirekarama nkamwereka yuko nanjye hari ikintu mvuze. Si ibintu simbyumva ariko it's just interpretation y'uko ryo twumva ibintu ariko ntabwo iki cyitegererezo cya Kristo cyo kuba umugwaneza n'umuntu woroheje mu mutima n'umuntu uciye bugufi ni isomo twiga buri munsi. So twasoza rero twasenga dusoza niba nta muntu tuniga n'ijambo
Imana idufashe kugira ngo Kristo umunsi ku munsi niwe uri muri twebwe, twabibonye mu Bagalati ibice 20, urukundo rwe rwasabwe mu mitima yacu, abe icyitegererezo cyacu mu rukundo, abe n'icyitegererezo cyacu mu guca bugufi nk'uko twabibonye uyu munsi. Mwakoze rero cyane, Imana ibahe umugisha. Ndumva twasenga. Nawe wakoze cyane. Yes, Kamanzi nani wagiye kuba ari wa nakurikiraga nubwo nakurikiraga nubwo nta participate, ariko nyine na uku n'ukuri rimwe na rimwe dukwiye guhora tubwiriza imitima yacu cyane ko, ariko nk'uko urangiza ubivuga, ahantu tuvana imbaraga zidushoza buri gihe cyose ni ukureba kuri Yesu Kristo, kumenya turimo tuganira nyine kuva twatangira. Hari amagambo yakomeze kuza ari mu Bafilipi, ngira ngo ni ibice 2, aho Paul nanone avuga kuri Yesu Kristo uwo ngo nubwo yari afite akamero k'Imana, ngo yisize ubusa araganduka, birenze n'umugaragu ageza no kugupfa. Numva ibyo bintu uko kuri nkwiye kukubwiriza umutima wanjye, cyane cyane navuga nanone gucya bugufi bigaragara cyane mu bantu. Wenda nshobora kuba bigaragara ko nshobora kuba mfite byisumbyeho mbarusha, ariko muri njyewe nkumva muri kwa gukurikiza rwa rugero rwa Yesu Kristo, gushaka gushira abandi imbere, gushaka uburenganzira cyane, nubwo naba bifitiye uburenganzira ariko mu buryo bwo kwigana Yesu Kristo nk'uko tubagiye tubireba. Nanone bijyana n'urukundo, arimo rimwe na rimwe kwitanga, gushira abandi imbere, gutekereza abandi yuko ari ab'agaciro imbere y'Imana. Numva imbaraga ntahandi ziri ni ugukomeza gutumbera uwo nguwo Yesu Kristo, ndetse no kumwishingikirizaho mu masengesho, tumusaba kugira ngo ibyo bintu abigire impamo mu buzima bwacu, kuko akenshi ku bwa kamere, ku bwa the fallen nature, igihe cyose nyine habamo iki kintu nyine njyewe nkumva ari njyewe uri ushaka kujya hejuru y'abandi. Rero wakoze cyane kudufasha, Imana twese duhana umugisha. Kamanzi arakoze cyane. Sinzi niba wadusoreza ukadusengera, twese dufatanira hamwe dusengane, hanyuma twumve Kamanzi twemeranye nawe niba bishoboka. Sinzi rero tugiye kuri busy ho nari kwandikiye. Okay. Alright. Data mwiza, twongeye kugushima Mwami kubw'amagambo yawe, Mwami kuduhamagara. Tuzi yuko tugira icyo dukora kuko hari icyo wakoze Mwami. Ibi byose uduhamagarira gukora already nuko hari icyo wakoze ku musaraba, kugira ngo duhindurwe, duhabwe ubwo bushobozi Mwami butava kuri twebwe ahubwo biva Mwami kubw'umurimo wakoze ku musaraba. Niyo mpamvu Data mwiza, duciye bugufi mu mitima yacu, turasaba kugira ngo nk'uko twabibonye mu ijambo ryawe, kugira ngo urukundo rwawe rusheho gusaga mu mitima yacu, urukundo rwawe rutuganze Mwami, nk'uko ngo tubibona Yohana bivuga ngo werekanye urukundo rwawe Mwami, utanga ubugingo bwawe ku bwacu Mwami, ngo ni nako natwe dukwiye gutanga ubugingo bwacu ku bw'abandi Mwami. Umwuka wawe wera akomeze kudufasha no kudusobanurira, kutwereka bisa gute mu buzima bwacu Mwami,
mwami mu buryo ki dukoresha igihe cyacu, mu buryo ki mwami dukoresha ibyo waduhaye mwami, mu gihe muri ibyo byose tuzirikana abandi kandi tubikora mwami duhatwa dusunikwa n'urukundo rwawe. Ariko udufashe mwami, reka uko guca bugufi mwami ni wowe wabikora, ntabyo dufite ariko ni wowe ubikora, ni wowe ubiduha mwami. Reka ushoboze buri umwe wese muri twebwe mwami, ibi byose mwami byongera kutwibutsa yuko ubutumwa bwiza bwawe ko ariho honyine hari igisubizo. Reka mwami uko kuri k'ubutumwa bwiza, kuko ubutumwa bwiza ari wowe, ibi dukomeze mwami kubibwiriza imitima yacu buri munsi, mu kazi, mu rugo mwami, mu buryo ki tubana n'abandi mwami, kugira ngo mu gihe tuzirikana urwo rukundo rwawe, mu gihe tuzirikana mwami wowe ufite ubwiza, wowe wiyambuye ukaganduka ndetse kugera ku kigero mwami cyo kuba imbata no gupfurufururi mwami, reka ibyo ngibyo bituma imitima yacu ica bugufi. Ibyo mwami biba ari byo mwami bidusunika natwe mwami gutanga ubuzima bwacu ku abandi, ndetse no gutekereza abandi yuko ari ab'agaciro, kuko mwami cyane cyane mwami, yaba ari abakwizera ariko yaba batari bakwizera, ijambo ryawe ritubwira ko waremye abantu mu ishusho yawe, kugira ngo mwami muri byose mwami dusunikwe n'ineza yawe n'urukundo rwawe. Urakoze ku bwa Mwuka Wera, kuko niwe udushoboza mwami, niwe ubikora muri twebwe.